Welcome to the beauty TV show Hong Kong. On a une instance, mais qui font cette fois? J'ai n'avais pas cette n'avais chaud. Si, égal. A qui la reine? Si nous vous guérir, je le connais. Ça va chaud, mais tu le connais. Moi, je suis allé tout à Hong. Tu le vois, New Moons. New Moons, tu vas jouer. Tu le connais de beauty, à notre qui j'ai chat, tu chat de beauty. Hanyo, tu vas aller caser les. Tu vas te gérer, tu vas te faire bifouiller, tu vas te faire un peu de beauté. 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 Tu vas te faire un No. Je suis un peu plus Ah,
Non, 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 non,
bazamaguma bagaseka bakanabakomera amashi. Okay, ile kari ya nakadosa bavuye gucya mu bwenge. Karuswa. Niyo bavuye jo bazabagaruka bagakora ikirenze cyakindi. None se gitwaza wigeze kuvuga ngo n'udusazi turi mu mutwe. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ubundi mu nsengero. Ni iki mukuru w'isazi imbere? Cyangwa se ubunyine dukwiye kuba dufitemo n'abantu n'abajanama b'ubuzima bashinzwe kansari wabona munsengero bagomba kuba barimo hari ikindi nibaza wenda tureke uwo wasimbutse akagera ku meza hari izindi mbyino kuri mu kubona ukabona n'ukuri n'imbyino zidakwiriye nko mu nzu y'Imana ugasanga nk'umuntu ari gukora ibintu ukabisa Muracyabona n'ibindi bitari biri n'izindi bintu cyose waho ikintu cyose wakoreye mu kanisa kigakwaza abandi sica imana ikintu cyose wakoreye mu materanyo ukagisobanura uyu ni ukuri ngo numwuka n'ese ukoba zo numwuka kandi bizabisobanura Je suis un peu plus de temps. Abantu bagende bakore iby'umwuka kandi icyo mugitanzeho umuco kandi turagisobanukiye abantu bave mu rumogi bave mu bisazi kandi urumogi si ruragusa wo kuzinga mu karatasi hari izindi mogi izo nyine izo ngizo muri mukuru rero akatwereka karakari ko kugira ngo numve sobanukirwa aho hantu nta bashumbisha mu bivuga ikindi hari ibintu rero bijyanye n'umuco wacu bakinyamurengere kamvuge gutyo yego bitari mu gushakwa kuvugwa kandi nyamara birimo ugasanga cyane cyane nk'abagore cyangwa wenda n'abagabo barahari babikorerwa yagize ihohoterwa mu rugo rirenga ubwenge bwe ugasanga umugore karashonga umunsi ku wundi nyamara atabuze icyarya atagize ikindi kibazo runaka ari uwo babana uha umushonzi swat aramuhohotera amukubita ijoro n'amanywa ariko kubera ko ari umuco w'ikinyamurenge ko nta muntu usenya akavuga ngo reka nizirike hano cyangwa data yaravuze cyangwa ishanga yaravuze ngo nta wundi mutuzu wosenya ni wowe kandi nuruvamo uzo udusebeje noneho kubera ubwo bwoba akicazwaho n'icyo kintu ariko nyamara umutima utabaho afite depression yo hejuru afite ihungabana kubera ibintu akorerwa ibyo bintu murabivuga bibiliya kagaca dukoresha bibiliya bibiliya iravuga ngo Bibiliya yemera gutandukana. Ariko wamara gutandukana hari ibyo Bibiliya yemera bishobora kubatandukanya. Mubaye ubaye utandukanye n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe. Bibiliya ivuga ko udakwiriye kubanza gushaka kugeza wawe undapfuye cyangwa undapfuye muri we. Umugabo wawe agushatse yamara kugushitsa aho ngaho agatori inkoni ifini urugozo akakubwira ikimasa cyo gukubita kijya cyo guhinga uwo nguwo si umugabo kuko ngiye gushaka iyo umuntu agiye gushaka ubushize sinzi mba nibuka niba hari aho twabyeretse cyangwa twabivuze si n'umupolisi mbuze irindi zina mwita mba niba yandirimbo ngo mbuze amaze namwita iyo umuntu agiye gushaka uko mbitekereza ubuhaye wishaka iyo umugabo ahaye ashaka umugore abahaye yishaka impamvu zo kubita umugore wawe ni uko atari uwawe ariko ntawo kubita umugore wiwe uriya uzi ukubita si uwawe waribeje kandi yibeje mu gushitsa yazanye umugore cyangwa yazanye uwiwe ariko w'ubwiwe ntiyisobanukiwe ahubwo ni uko kuko ni wowe uza wikubita umugore ni urubavu rwawe n'urugingo rwawe iyo utoye inkoni
ugakubita umugore wawe ubuhaye wikubita ni kimwe no kugenda mvaho ngo ndo umugore wange biteye isoni sino bikubwira ngo ndo umugore wange ndikunda bamba yambira abantu ngo ndikunda ese none se wowe nikutu ufotora urugubyo cyangwa umugeri haruru so gutera umugore w'umugore umugore watwite amutera indi mwana aravunika mu nda ayiwewe amutera umugeri umutamu yari atwite umugabo waramukubita kabo mu yamuvuga atera umugore ukugura ikofi unikira mu ruhu umwana avunikira mu ruhu rwanyu imbere umwana yavutse atakubita umwana yarana kure ari kure he para kwa umugeri I'm going to go to the house. Ntabwo bisobanuye. Ngiye cyo shatse kuri. Uyu mugore wamugira ihe namwe. Ijoro namahuma kandi ntashoboye kuruvamo ga. Ngo adasebye iwabo cyangwa ifamilie ashaka urutse. Ayi ayi, adasebye iwabo. Iwabo se ni hehe? Kandi nabaze ugasanga. Iwabo, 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 iwacu ni muwanje. Jewe ni iwacu. Ntabwo iwacu ari kwa papa mugihe namaze gushaka. Ni wanyu wewe washatse, wewe w'umudamu. Ntabwo ari iwanyu uvuka. Iwanyu ni muwawe. Ukwiriye gushaka ukuntu ukemura cya kibazo niba wihangana wihangane kubw'impamvu zawe niba usohoka usohoke kubw'impamvu zawe bana kubw'impamvu zawe ushobora kwicara mu nzu bakakwica cyane kandi ubu nyine cyangwa abantu bazi kandi ndiwo ndumviriye umuryango upfuye wenyine umuryango ushobora gutanga umuryango abwo ngo twarihanganye umwana wacu yari ihanganye ngo yihanganira ku mashini kugeza ku munsi wo gupfa turi Yesu ngo baradupfire ni donkey kwe nani ya mbere iki icya mbere kikwiye kubanza nuko ihangana sibyo ariko kihangana wa ushaka ubujye ukemura cyakibazo ukareka kwihangana ngo gutege umutwe gukira cyangwa wa wihangana nibwo uzushaka uburyo cyakibazo kimaraho nguze mu buzima bwo guhora wihanganiye danje ariko iyo byanze wanyuze mu nzira zose zawe ukabona biranze uzambareka amabwire usohoka ariko dushitse uhunge ngone yego azo akire yikoso cyangwa zo usohoke kigihano usohoke nk'igihano muhaye cyo kugira ngo yikoso urebe watekereza urebe watekereza kandi nada tekereza uzorinda urupfu nyine ruzobagana ariko abantu bazakora umutaka ko kubita wasohoka bakavuga ngo urase naho ntibazi ko ari igihano muhaye umugore gahuze ngo umuntu wasenya aza yahukana cyane umugore ni wasikaye aravuga ngo we ntajya asenya ngo bayagiye mu kiruhuko ngo kuruhura umutwe ngo abanze aruhuke ngo nongere ngo ugaruke kuko ngo urugo rwanjye sinaruta ngo mbaragiye kuruhuka arufite ku mutima yesi ni bene uko ngo ok none abandi bakeneye ikiruhuko ugenda muruhuke mugaruke akandi gapointi ndangize kwinjira na wa bazizibyiwe agapointi kanya ngo tumarise twese kandi kanya none hari ikintu kandi kiri kandi cyane none ucyo kiri cyane mu kinyamurenge kiwacu ugasanga abakobwa bacu babyariye mu ngo bagize amahirwe makereka byite gute babyara bakiri abakobwa bazarira iwabo kandi akabyara ari umwana muto imyaka 18-20 ugasanga arabyaye ariko kubera icyo kintu kigahita kiba big deal cyane mu muryango avuga ngo ntabwo yazashakwa n'umwana w'umusore uwo ari we wese n'ugiye kumuranga akamurangira ibisaza umusaza w'imyaka nka 60-70 uzura gukorera mu bitugu cyakiragura inyuma y'igitanda akaba ari we yesi bamurangira wa mwana kubera ko gusa yabyaye yagize amahirwe hagiye ashobora kuba yaranabyaye wenda atanabiteganyije cyangwa baramufashe no ku ngufu sinshaka kwinjira uko yabyaye ariko gusa yarabyaye so icyo kintu rero kikaba kandi gikunze kuba cyane cyane mu bwoko bwacu kuko ayandi moko hari igihe ubu dufite n'amahirwe yo gushakwa mu bandi basore mungana cyangwa mu bandi bantu nyine ufite uburenganzira nk'ubw'abandi bose ariko ugasanga iwacu cyane cyane aho kugira ngo ngo tumushakire uwo bangana cyangwa uwo bahuje umwana uyabyaye ari kategori ahita ata arinda ahita ajamo ariko kandi wa muhungu wamubyari w'umunyamurenge bakamamushakira umukobwa wo muri amerika niwe wabaga wamurangiye we nta kibi yakoze
aho hantu muza mpasigara mwasobanura gute cyo kintu kiragoye akobwa bagende bihangane barije kubyarira muhira aho babe iyo wabyariye muhira uzuva muri class warurimo ukaja muri kwanza zudubu jambo rya kabiri hari n'abatari mu kujara ariko bakaba batagatifu ariko ubwo butagatifu buvuye ku miti cyane bagakizwa urasubiramo utakatifu wa madawa mu giswahili ukabona aline no mutagatifu abazara abakobwa babazara ubu nyine barabyara safite umwana uzi ko kera umuntu yaza gasamba nawe umukobwa akabyara cyane ubu nyine harawe umukiza mu kubona babazara barakijije kuko batagiswa abandi bari ubu kristo bwabaye bwinshi cyangwa basamba we bamenye we musubize barasambana cyane aho barabuzara kibabyara none nugukiranuka kuzama n'imiti nugukiranutsi ukomoka ku miti iwacu bivuze neza mu giswahili ni utakatifu wa madawa nugukristo bukomo buva ku miti ukristo uva ku iserenge isindano none umuntu ufite utakatifu wa madawa wabyaye niwe mwiza umubi ninde ariko nyamara muri mu gukunda bajya batakatifu wa madawa uzoreba abasore bacu bazane wa wundi uko hari umuhuze reka tukubwire wowe urahita wibuka uyu nyabizoza bagapira gatuku wowe ari baduha buhamya bwawe ngo yakuyemo inda zirindwi uyu ura hakara tuvuye isoni ambaraye guteri mukecuru zabe noneho yari yabonesheje yari kuyini farumasi akaza abwira umuganga cyangwa umudokotere wo kuri farumasi ngo uri kwezi nzoza zukuriremo yanywa imiti byibura kugira ngo yirindije miyo yazaga yibuka buri kwezi akazaga kugura amenda ageza zirindwi ngo amare kugeza zirindwi ngo bucarashaka ibi tuye tuvuga rero kandi yakuyemo iya karindwi ari umutagatifu pe ni korari ari imbere ariko ubwo butagatifu zose ariko ubwo butagatifu akagaragara ari umutagatifu hanze ariko ubwo butagatifu buri bufite kava y'imiti ngo bucarashaka agira umubisha arabyara umwana aca kuri ijya farumasi ahetse umwana muganga aramubaza ati yewe waje kubyara utakize hari imiti nayo naguze y'ukwezi kwashize tiwaza kuyitwara yamumubwira ngo nageze bahati mbuga narashatse nuko yaza yamagiye narashatswe mubwira ngo ndabyaye ngo umwana ni uwanje muganga ntabwira ngo umeneye angusha mu giswahili cyangwa se nuwa hano ni wowe ni nguyu ihangane kuba tu umeneye aribia kazi urikuwa kasitoma muzuri ukura minda zirinduka byariya munani noneho rero umuntu ashobora kwanga umukobwa ngo yabyaye umwana umwe ugashaka ubyaye karindwi nako wishe barindwi wishe barindwi kandi wari wita umutagatifu gusa ikintu cyo gushaka ni ikintu kiza kiva ku mahitamo y'umuntu ariko mu bana bakobwa babyariye iwabo cya mbere si byiza ko biragaragara ko umwana w'umukobwa ataba yitwaye neza kawe genda witonde wari utagiye kugenda nabi genda ureke sefure hanyuma ariko bibaye mugana w'ayandirimbo ngo bibaye akabyara akwiriye gukura akwiriye gukizwayo nk'uko muri sosiyete yacu bazaba bigizanye sibyo ni igisida ni nk'uko usitara urwara rukavamo abakobwa birinde muri rusange usanga benshi baba banabyaye bitarakomotse ku busambanyi bamaze ubundi busambanyi ni ikintu wagize akamenyero ahubwo abaza babyara ariko ngaho utarabaye ariko niba uzara usigaye uzara wiga ni ikizere ngo isi umusirimu umusirimu ugagwa amadawa noneho uri umusirimu ku madawa uyu nawe nzi si umusirimu niyo mpamvu yabyaye ariko umusirimu w'umukobwa wabyaye imuhira
Non, c'est mon gueule, Barry. Non, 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 nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de